kwe ihutire guhamagara rimwe rimwe kane nanone wakwipimisha ukoresheje telefone yawe kanda kanyenyeri rimwe rimwe kane urwego maze ukurikize amabwiriza bizatuma tutandura iki cyorezo Imana nimwibagirwe kwisenga uko bukeye n'uko bwije nimwibagirwe kwishimira kuko ibihe byacu biri mu maboko ye Uwiteka niwe wivugiye ati maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi nanjye nzumva ndi mu ijuru mbababarire igicumuro cyabo mbakirize igihugu mbakirize igihugu Hahaha